ni bimwe mu bice by'imbwirwaruhame Steve Jobs yagarutseho mu mbwirwaruhame nyine ndetse n'ibiganiro bitandukanye ibice cyangwa quotes citation byafashwe nk'ibikomeye kandi binagarukwaho cyane na benshi ugasanga byifashishwa cyane hirya no hino n'ubu ngubu na benshi nk'iyo bagira abandi inama cyangwa se bagaruka no ku bindi bitandukanye bakagira bati ibingibi cyangwa biriya nk'uko Steve Jobs yabivuze cyangwa yabigarutseho. Ibintu byose nakunze binamfitiye akamaro karuta ibindi byose bisigaye, ibyo nta na kimwe kigurwa amafaranga. Ikindi ni uko igishoro nyacyo n'iby'ibanze byo kubakiraho ibyari byo byose mu byatubyarira umusaruro mu buzima bwose mwisi, njye naje gusanga ari ibintu bibiri gusa, igihe n'amagara mazima utarwaye. Ntuzigere na rimwe utumara kuyobora urusaku rw'abandi, ni nuko nguko narwita kuko bagira menshi kandi ntibabe bake. Urwo ni rwo ruroha ijwi ryawe bwite rikurimo, kuko naryo rihari uko byamera kose, rikaba n'irigukwiye kuruta iby'abandi byose, n'amajwi yabo avugira rimwe agahinduka urusaku rudashobora kugira iyo rukuganisha. Mu buzima wituza, wihaga, komeza unyoterwe kandi usonze, abahibi abandi bose bashobora no kubona ari nk'ubusaza ahubwo ukora uko utekereza, kuko abo ngabo abandi kenshi banakeka ko ari nk'abasazi bidasanzwe, abo ni nabo burya koko usangana ubusazi bwo kumva bahindura isi. Nyamara ikidasanzwe buriya n'ubundi ni uko burya ari nabo babikora koko bakabigeraho isi bakagira icyo bayihinduraho. Ese nkubaze uyu munsi urashize burije, iyo nkubwo bimenya umunsi ugicya ukamenya ko ari wo wawe wanyuma wo kubaho, ese uko wawitwaye mu nibyo wakoze byose uyu munsi n'ubundi nuko wari kubikora? Ongera utekereze neza mu byo ukora byose ubundi unamenye ko buri munsi uwo wabo wanyuma wawe. Ibyo nubisobanukirwa neza uzahinda ukundi utandukanye n'uwuri w'ubu ngubu, uhabanye cyane wenda n'uwo wabaye we uyu munsi. Uzahorana ubutwari n'umurava byo gukurikira inyura bwenge n'umutima byawe, kimwe n'ijwi rikwiyiziramo ubwawe rijyana n'igitekerezo utamenya burya n'iyo kivuye. Ukurikira ibyo ngibyo birahagije, kuko nguko ari bitatu nta kindi cyabirengaho. Nabyo kandi niba utari ubizi noneho ubimenye ko ibi ngibi uko ari bitatu binazi neza icyo ukeneye wowe. Ibifite agaciro byose ku buzima bwawe bibarizwa muri wowe, nta na kimwe hanze yawe, kuko n'impano zose nziza mu buzima n'izo wiha ubwawe. Zabandi bazikugendera nta n'ahandi wazikura hatari muri wowe. Kenshi kwicuza ku bantu bikunze kujyana no guhangayikishwa n'impamvu busanzwe zitari zo, kuko njye ntekereza ko ahubwo buri wese cyakamuteye kwicuza kuruta ibindi atari ibyo yakoze nabi mu gihe cyahise cyangwa mu kanya gashize, ndetse wenda nibyo atumvikanyeho n'abandi. Ntabwo ari ibyo bikwiye gutuma wicuza, ahubwo njye icyo ntekereza gikwiye gutuma uhora no kwicuza n'icyo utigeze ukorana busa mu buzima bwawe, nyuma noneho ukaza kubona cyangwa se kumenya ko byari ngombwa ko ibyo ngibyo ari byo uba warakoze. Uko niko kwicuza gukwiye. Kenshi iyo uri umuntu ubasha kugira ibyo uhimba ukarangwa n'udushya, nta kabuza uba ugomba gukora amakosa menshi. Ibyo kandi nta n'ubwo ari ikibazo, ahubwo icyo ukora ni ukwihutira kumva no kubona bwangu ko wibeshye, ubundi ntugume muri ibyo ngibyo, ahubwo ukisezeranya ubwawe guhindura uburyo, maze ibyo ngibyo bigakosorwa nabyo mu dushya dukurikiraho. Kuzirikana igihe cyose ko rimwe uzapfa utazongera kubaho, nibwo buryo bwiza nabonye bushobora gutuma mu by'ukuri mu buzima gifite utibwira ko hari igitangaza uri cyo.
cyangwa nanone ngo wibwire ko hari byinshi ufite byo gutakaza buriya bifite icyo bimaze nacyo kidasanzwe, kuko muri rusange ni naho ngaho abantu bahera ubwoba bwabo kenshi bubahamya hasi y'ibihe byose. Dore uko biteye, nta kintu cy'igitangaza uzasanga ufite numara kumva neza ko igihambaye buriya kurusha ibindi byose ari ubuzima. Nyamara icyo gihe uzagira gutyo, reka ubwoba no kwigengesera bitari ngombwa no gutinya byinshi bitaguha uburyo na rimwe bw'iterambere bwite rikwiye kujyana n'ubuzima bwawe ubundi. Uzatinya gutakaza iki kandi uzi neza ko n'ubuzima bwabwo uzabutakaza. Kwitwa umukire wa mbere ushyinguye mu irimbi runaka ntabwo ari ibyo ngibyo njyewe nifuza. Kujya kuryama ngira ntuyu munsi twakoze dukora akazi keza, ibyo ni byo bimfitiye akamaro njyewe. Kugira ngo hagire ibyitwa ko ari ingenzi mu buzima cyangwa bifite akamaro bikaba iby'agaciro, ntabwo ibyo ngibyo bisaba byanze bikunze ko bireberwa mu ndorerwamo yo kuba hari icyo byahindura ku buzima bw'abandi bose muri rusange mu isi. Bihora ari ingira kamaro gusa n'iyi si yose itabyemera ko hari akamaro kari ko kose bifite, ibyo ntacyo bitwaye. Iyo n'isi nayo ku rundi ruhande itazabasha gukura agaciro kukiri ikingira kamaro kuko atari ibigena, icyo gihora na agaciro kacyo n'ubundi ntikigata habe na rimwe. Ikintu gitandukanye ufite ubushobozi bwo kuyobora n'uwo gukurikira kayoborwa ni kimwe cyonyine, nukurangwa no kuba hari udushya twaranga umwe akaduhorana undi adashobora kubarizwaho namba. Icyo gihita kibatandukanya ku kanya, muri ubwo buryo umwe agakurikira undi nta kabuza birikora. Ubuzima ntuzabukinishe burya, ntabwo bushobora kukubera bwiza igihe cyose ngo buhore bugusekera ntibukina nawe, ahubwo nibutanabuzi rimwe buzakwasa itafari mu mutwe bugukubite hasi koko. Inama nakugira icyo gihe nikigera ni ukumenya ko bibaho bukazabigukoreraho uko nguko witeguye, ku buryo udatakaza icyizere cyose, naho ubundi utabigenje utyo ntabwo buzakorohera habe na gato. Abantu muri rusange turi ibiremwa bitarambana ubuzima bihagije ngo dukore byinshi, niyo mpamvu rero mu gihe gito dufite cyo kubaho buri wese mu byo akora byose ibyo ari byo byose yagahariye umwanya afite hafi wose kubikora ku kigero cyo hejuru abandi bose bamubanjirije ahari batigeze bageraho na rimwe. Numva yari intego y'ubuzima. Mu buzima namenyanye n'abagore benshi, naje gusanga mu bandi bose babayeho mu isi, ariko nyuma ya byose n'imibanire nabo nasanze abagore bahambaye kurusha abandi bose mu isi ari ababyaye abana banjye. Nta na rimwe mu buzima ushobora guhuza utudomo ugana imbere, bigusaba buri gihe gusubira inyuma ukagenda uduhuza, naho ngaho noneho ubasha kwizera neza ko duhura neza koko mu buryo buhura ubwo ngubwo n'ahazaza hawe neza neza. Ese nkawe ukurahe icyizere cyo gufata telefone cyangwa computer agaciro hejuru ya miliyoni y'amafaranga wowe ukayigabiza naka ngo arimo arayigukorera ifite ikibazo runaka? Nge nawe turabizi neza ko abatari bake rupiga piga babihuhura ahubwo, nyamara Kigali wakabigenje utya. Hari ikibazo ufitanye n'imikorere cyangwa ibikoreshereze ya Mac computer, iPhone cyangwa iPad, reka gushakisha no gushidikanya gushobora no kutakugwa neza ugana inzobere iFix Technology Limited, maze icyo witaga ikibazo tugikemure mu masegonda nkayo bifata guhumbya. Mac computers, iPhones na iPads, ibikoresho dufite mu bunararibonye ku mpamvu ebyiri, turabikora mu gihe bifite ibibazo, kongeraho ko tunabicuruza kuva kera cyane. Niba rero ushaka gukoresha cyangwa se kugura Mac, iPhone cyangwa iPad ndetse n'ikindi gikoresho cya Apple icyo ari cyo cyose, iFix Technology Limited turahari. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 51. Duhamagare kandi kuri 07/788/21/27 cyangwa kuri 07/788/63 tugufashe mu cyizere, ubunyamwuga n'ubunyangamugayo dusanganywe. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts.